basi ndeba rimwe mu maso. Ndikunywa akantu gakaze. Akwiye nafite akabazo. Nkeneye basi nk'amafaranga 100,000. Allô? Oui chérie. Makuru se. Ni byiza. Cha namutse neza. Kawese. Cha nategereje ko yawe ndayihewe. Uri he? Nyabugogo ndikuzi. Yego. Cha Nyabugogo se uzi igihe waziye? Okay, nta kibazo ngo banguka. Nicaye muri sona gutegereje dore agenda kanyisha. No kumwikiye byane ko nta gushaka kukinywa ngenye. Banguka. Love you. I love you more. Murakoze. Mana yanjye. Use koko. Uyu mukobwa gumya gukunda. Nabaye umuntu ukomeye nka general manager. Niyo nkirwa nizitse ku mukobwa wo mu cyaro. Nta mafaranga ntaki. Ariko ngomba kumukunda kubera ko nawe hari urukundo yanyeretse. Amakuru. Merci. Ni karibu. Merci. Misi myinshi. Twese. Sikwaje ugahera wana? Ntago cyane. Cyaje ugahera mu cyaro uze kureba umusheri wawe. Ariko naje. Cyane ngukumbuye shawe. Nanjye nari ngukumbuye. Nkanjye se? Ntabwo ndakurusha. Jewe nari ngiye guhwera, ngiye kuva mu mwuka. Nanjye naje kwicara muri salo byibura ngo tagira hano hakagira imbogamizi baho. Ntakubonye. Meze ute mu buzima busanzwe? Ndaho ariko ntabwo nabona uko nkubwira. Nishimiye kongera kukubona. Nari ngukumbuye ku buryo nibinashoboka. Misiri nzaza mu rugo. Welcome. Niwongera kumara icyumweru kimwe nzagutungura. Maze nanjye ndeye kutaba warundi ndeye kwimirima riba yagugije. Gusa ndabona ari mu cyahantu heza. Waranabyibushye. Yego. Umuntu wo mu boss nyine. Ntabwo biraza bizaza. Ubizi se? Cyane nyama yarwa ariko ubu ngubu uko yemeze biraruta. Niko umuyobozi wundi amera. Iyo uvuye mu buzima bundi ujya mu bundi bwisumbuyeho kujyaho n'abayobozi baza gukureba abagenzi bawe bagusanga uri ahantu hameze neza. Kandi nawe urabona niba hansanze hameze neza use byakubabaza. Bimwe mu cyugo birashimishije. Niyo mpamvu nanjye naje hano. Gusa mfite ikibazo kimwe nshaka kukubaza. Wabonye akazi keza, wabaye mu boss, ikibazo kuzahinduka, wageze muri Kigali ahantu hari abakobwa beza, ikibazo kuzahinduka kanyanga sheri. Uzi ikintu utazi mu buzima bwawe? Uzi ikintu utazi? Kuva wavuka wanabiruka nta nundi ukize. Nuko nzi ko muri bano bakobwa mu gihugu cyose cy'u Rwanda nta numwe uguhiga. Ubona abakobwa nkahinduka kubera amafaranga. Mbure kuba ntombuye kugira ngo aya mafaranga tuzayakoreshe kandi nawe wishime kuri ko wakunze umuntu ari umukene akaba yarakize. Ngiye guhindura ngo ujye ufata abandi bakobwa. Abo ntago ari urukundo. Ikindi muri ino si yose ibaho. Reka mpere ku Rwanda rwonyine. Niyo manutse nkagira Nyabugogo
uri kunyumva nengeze Nyabugogo byonyine ndi mu modoka mvuye mu kazi uziko bigenda ndareba nkona bose Nyabugogo n'abagabo gusa hahise nagure mpabona koko wenyine uhagarariye bose ndagukunda nisi byumve merci n'abazavuka babyumve nuri mu ndanye na byumve uzi umwana uri mu ndanye ari konka kwa kundi bavuga ngo ari konka atimbiza mu ndanye ushobora kwivuga nakabyumva naye nabyumve niba ari hafi arakoze cyane urumva ndakora nta wundi nagusimbuza merci ubyumve kandi from my heart you are the first one bimeze bite bimeze neza ugomba kukibamo akaramata byanga bikunda nta wundi uzagusimbura merci sibyo I love you so much Sheri yes mwakirize iki se Sheri fanta akabyere ko twakavuye kera ndabyibuka tukiri mu cyaro ariko ndakaguhera mu cyumba nkaguhera hano ajya kureba ahantu mba kumva kugira no butaha nuza ntuzongeye kuca zanzira no gukata ngo hayobewe ngo nce hehe nkate hehe no ukaza turombeza mu cyumba cy'umugabo wawe nta kibazo sibyo Sheri shaka rero ngo karibu mu cyumba cyagiye kureba ku kimeze sibyo yes yes umva gusa nyine bisori pe sibyo praise No, byore. Amakuru ni meza meze neza yameze neza mu rugo neza. nta kintu Mbo ndi kwihuta. Gusa wamaka nimero kanaza kuvugisha mvuye mu bintu ari ndimo. ya ntacyo bitwaye Urakoze. okay Merci, turaza kuvugana. ya Thank you.